Urashaka kuba umwe mu bantu babona poromosiyo zidasanzwe muri Home Golden White? Ibiciro byagabanutse. Amasabune yavuye ku 60,000 ajya ku 40,000. Ushaka kwiga isabune imwe ikomeye yari amafaranga 30,000, azatanga 20,000. Isabune y'amazi yonyine, kwiga yonyine, amafaranga 30,000, uratanga 10,000. Shampoo yari amafaranga 30,000, uratanga 10,000 byonyine. Isabune yo muri toilette yari amafaranga 30,000, uratanga 10,000 byonyine. Amafaranga 30,000 wigiraga kugira ngo ubone wige isabune yo koga, uratanga 10,000. Andi mafaranga uyishyurirwe n'umuterankunga wateye inkunga Home Golden White kuri 0781918540 cyangwa se 0798220338. Ku bantu bashaka kwiga ibijyanye no gukora amavuta, twari twabivuze ko poromosiyo irimo. Yari amafaranga 80,000, ariko ubu ni amafaranga 50,000 yonyine. Ariko ku bantu bashaka kwiga gukora amavuta yo kwisiga gikotoro, harimo poromosiyo idasanzwe: ugatanga amafaranga 5000 wiyandikisha, cyangwa se ukazayazana uje kwiga, andi mafaranga yose ukayishyirirwa n'umuterankunga wateye inkunga Home Golden White ku bigendanye no gukora amavuta yo kwisiga ya gikotoro kuri 0781918540 cyangwa se 0798220338. Twari twabibabwiye ko ku bigendanye no gukora amarangi, kuyavanga ndetse no kuyatera, byari amafaranga 120,000, ariko umuterankunga azakwishyurira kimwe cya kabiri. Wishyure kimwe cya kabiri, ubwo ni amafaranga 60,000, ubundi ukaza kwigira ibijyanye no gukora amarangi, kuyavanga ndetse no kuyatera. Abantu bazabwe no poromosiyo bamenye ko hariho akandi gashya: ushobora kuzongezwa isomo bitewe n'uko witwaye, ushobora kuzarangirwa akazi bitewe n'uko witwaye, ushobora no kuzagira amahirwe yo kuba umufatanyabikorwa. Mu Golden White, iri ni rya shuri ryabaye ikimenya bose mu gutanga ubumenyi bufite ireme kandi mu gihe gito. Ese wifuza kumenya gukoresha mudasobwa, kudekarara serivisi zitandukanye nk'iz'Irembo, Rwanda Revenue Authority ndetse n'izindi? Igisubizo nta kindi, gana Home Golden White, tugufitiye abarimu b'inzobere bakugeza ku nzozi zawe. Namwe mwifuza kumenya gukora, kuvanga ndetse no gutera amarangi y'amoko yose, yaba y'amazi, amavuta n'asigwa ku mamodoka, nimutugane tubigisha gukora amavuta yo kwisiga y'amoko yose. Namwe mwifuza kumenya gukora amasabune y'amoko yose, yaba asukika, liquid soap, ayifu, powder soap n'akomeye, solid soap ndetse na shampoo, nimutugane, amarembo arakinguye. Akarusho kandi, abiga gukora amasabune mwigira ku ruganda, mukarushaho gukarishya ubumenyi. Namwe rero mwifuza gutangira bizinesi zanyu, tubigisha tukanabahugura uburyo watangira bizinesi iciriritse kandi ku gishoro gito cyane, nawe ugatangira gukirigita ifaranga. Ku bifuza kutugana, mwadusanga aho dukorera mu karere ka Kamonyi, ahazwi nko ku Masuka. Mwanaduhamagara kuri 0781918540 cyangwa 0798220338. Wow, Home Golden White, ubaye igisubizo ku Banyarwanda.